De aia era aia. Da, era aia, nu. Ce mă? Un gut. Urugendo se rutwaye. Ariko urahibagiwe. Ndahibagiwe se simpanze. Ngiye se ko mva mu rugo n'amaguru nkarenda ngerayo nikoreye n'umutwaro. Ureke wowe ugiye gutya gusa nta kintu nta n'umufukana kubikore. Umva nana niwe rwose mana yaye. Ubwo so ubu nguhaye igitoki ngo washire wagerayo. Umva natega rwose. Umva mubwire cyo mwana wawe. Katugende n'amaguru aho moto iri budusangiye niho dutegera. Nta kibazo anti. Tawa tugiye. Si, voi ajunge la telefon. Un papa va ieși cu ceva nicăde pe telefon. Thank you.
nasoje gukoropa? Iyi nasoje. Oke ndagira rero harano ngiye. Ndagaruka mu kanya. Kenja gucunje. Bize kutsanga aho byahise. Sibyo? Nge neka se? Eh. Ko uteka. Neka nabo. Nyesora ntagiye. Nasuye maze gukoropa ibintu byose no gukura umbwire ngo neke. Nyine uteke. Nyesora twirwa tutariye. Nyine subunda teka gute nayo. Urumva rajya mu ziko uko ukoresheje amaboko urumva ukoresheje amaboko ukora pahanga n'imbaraga zikoresheje umvishe ari nako njye guteka umvishe kandi ateka birabiraye wabyumvishe mungu iki ubu ngubu wasanga ugiye kurayara njye ndayaraye ndayaraye nyine shema ubu nago Hano cyangwa turacahari. Bana aje no kubina nange nza kuhaba ari kuri umugore nagiye gusura fata rimwe aza numuka ratwirukanka na turi abantu babasore nuko tazi ngewe njayo nono bana nyagatari yafashe umashingo yendaga no kunyica umva munde kirirashe bimo ngiye mugeze yo mbere arambona nitegereza ugomba kuvunira mu mazi Umva tugende kwebwe tugende mwininza ndabona muri kundi tugende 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 kwari tugiye nubundi nta kibazo rwose tumanuka ndabona ko kwanda yari ndabona se patata ni neza kandi neza ko ari buza amahoro gusa iyo nkungu zimuyibeshereje naje uri kumva ivuri zabana amahoro ndabona se zarande nze kuba naka mukobwa mwiza makuru yawe te bizi makuru ni birage nta kibazo pe sha umva ndaje ganyu misubiremo neza ya mugore se shawo yesi inzi bye pe uriya mugore yigisha nanye byansanze mu cyari waje ari Nje na. Nega twana yezu ni hano baba hano yikuka ko muraka karyamo. Bari mutse. Nje nago mbaza kwinjiramo mubanze na mugora ta. Ari kusura ngore mu mbira mbere. Ari kubundi rwa mama mfite ni kumwitengereza kandi ngore ko banze mbere. Ngiye kumubona. Reka mbere nje ntago namutinye. Yesu uyu muve mu nzira ndaye musaza wanjye we ndebe cyabaye. Yesu uyu musaza wanjye wabaye cyo kuwe. Ni ukuntu musaza wanjye yabaye, ni ukuntu ryashaka ry'umugore ryamugize n'ubwo ni kwiza wanjye we ikigogo n'umwaje urakanga tuzara twese fata ibintu byose afite we bana we iri shaka ibintu muri nyereko twagiye kuri ribu niba ari ibwa muterera ariko cyane cyane muhaye ruswa ko twanavuze ntihagire ribu yaravuze ngo uwo mwana yari yarigize nabi ribu yaravuze ngo uwo mwana yari yarigize nabi reka nawe uhiye gutyo byakurenga nase nibikira kumenye nkumva ariko Ariko ubundi kwiyagira ubwo mu gusubirwamo ntekereza ko atagiye mu bagabo be
Urete no kumutwika no kumwicaza amwe. Urani nyamaswa meruka bambira ngo ngo n'utuntu twamafate nka byoroshye none naha bigeze. Nge byandenze byandenze. Naje kumureba nimugoroba bavuye ku nsura. Eh nje kumureba nimugoroba banzanye na sheri wiwe dusanga nuko yamuhinduye. Mwana wanje nuko nisura nziza yarafite ubuse kuko mana nyagasanisha ndamwica. Arjenje arjenje arjenje. Agomba gusubirwamo. Ariko nubundi hano ni iwacu nubundi nayibazanira intebe. Umva reka nje ntabyo yabimbara kumwana wanje. Ese kirisa kuki utaduhamagaye? Eh, njewe naraje ndavuga ngo reka mbanze mbimenyeshe ubuyobozi. Nyine twaraje nge nda nyine nk'umuntu w'umuhungu nihagazeho tubanza guserera. Tugeze kuri Ribu winaha. Ribu winaha nyine hari ukuntu najyaga mubona yahuye n'ura mugore bari kumwe mu kabari nigire kwihutira isosi kwa mucomo. Ne nkabona bari kumwe ubwo rero kujya kumuregera yari ugukora ubusa. Twarajya ravuga ati pu Ati siwe cyacana ngo kigize igihanzi cyakaritse wirirwana ngo na wundi ngo niba nga DJ niba akora ibiki adutera utwatsi n'uyu ngo yabivuze nga ngo yego yego urasetse nuko nyina adutera utwatsi turavuga ariko na papa wanyu afite ikibazo reba niba umwana we yarabaye gutya akaba ataraza afite ikihe kibazo ariko nawe mubwiye ariko nakira musaza wanjye bamuhaye icishwa Uriyeranje nese ubwo amafaranga yakura. Nta no kumamagara nari kora na 500 muhoherereza mwana wa. Telefone se yarayifite ko amugore yimwaje. Wa mugore yarayimwaje kugira ngo. Ese ubundi byagusize rijya hehe nta nagakoma riba rya gutekeye. Nagakoma uravuga gakoma se n'ibyo base baye muhaye. Amamwisho. Keretse ndangiye tumugiri muwe wenda tukaka. Telefone nago bayinyetse nyine nese urongera ndayifata. Iyo ngerageje nyine guhamagara papa utariho nyine aba ntakajya yifata ariko we ibya so nabyo birasubirwamo ambwire kuntu bamfatira umwisenge neza gutya ntabimenye nta ibi nabyo umva harimo ikintu wagize amahirwe we wivira muri uru rugo abibaza umuntu w'umugore wirukankana abana b'abasore n'imyuko ndebera n'imyuko nuko nageze amahirwe nanjye nkibonera umugabo ariko musaza nyinaje mutware muvane muri uru rugo irangije rwose undi rugo rwo wenyine nge namusabiye ku mana basi ngo nazaza njewe ahantu nabonye ko ufite umuntu wa so yabyara ahantu nabonye ko fata ahantu nabonye ko fata yagwo
yaje kunsura ninjoro turyamye araturumbuka ajya mu nkono ajya kurya akati fata wagiraga discipline ku ishuri niyajyaga ajya mu bintu byo kunywa ibikoma ubwo yarashonje kubera nje twakuranye anyisanzura yego turabize ewe we yarambabaje ariko ubuyobozi ni butagira ikintu bubikoraho finali natwe tuzihorera bigomba gusubirwa Yo. Sister, am venit cu o chestie. Uragie? Nari. Uragie, am un uric cu un chat. Are cu gie care? Am un uric cu un chat. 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 Am un uric Mugore mubonye hano haruguru. Arimo araza hano nasonagira. Nago yameye amakuru ko mwageze ina. Umva turabana na naho. Naho ushaho kurutse umutungura. Uzi ukuntu tugiye kubigenza. Tugiye kumwihisha aza asanga ari surprise. Biragiye yigize ishyano. Rero muhaguruke mujye hariya zinonebe tuzirira. Mujye muhariya, mujye muhariya. Arangona. Eh, mujye muhariya. Ese ubona ngari bukubone. Nje ndahita nitsinga. Kuramo gutumira aho nta kibazo. Stop. Mimi. Unabizi ntabwo yageze uteka. Watese. Watese. Kutatsubiza watese. Kuki utatese? Turayikomera na umubiri wose. Umubiri wose turayikomera na wose.